ese wowe hari umwanzuro wafashe kuva ugeze mu gakiza? Imana yirwa iguha amasezerano uranayishyuza kandi wowe ntibanakwishyuza wowe waheraniye, ariko wowe wirwa wishyuza Imana. Ariko hari umwanzuro ugira, hari ibintu wikomeje, hari ukuri ugira, hari ukuri ugira ngo byibura tuvuge tuti nubwo yirwa yishyuza Imana ubyo bibura ni n'umunyakuri, turanamuzi no mu buyobozi bamutora no mu mudugudu bashatse inyangamugayo bamusangamo. Ariko uyu munsi uyu ni umunsi mwiza rero Imana yaturemeye kugira ngo twongere kwinezererwamo, twongere tunezererwe mu Mana, twongere tubane nayo, twongere twishime, tuvuge kugira neza kwayo. Imana y'amahoro itugirire neza. Anje kukubwira ngo ujye ugira ukuri. Ukuri kurakiza, ukuri ni bombe, ukuri ni intwari ikomeye. Kugira ukuri, hari abantu bamwe na bamwe usanga bagira imirimo bakora ariko ukuri bakagusiga inyuma. Ukuri jya ukugendana, ukwambare kukubere umwambaro. Ukuri kurakiza, ukuri ni ingingo ikomeye, kuri ni ingingo ikiza, ni ingingo irengera. Reka tubanze dusenga Imana. Mana yacu, Mana ishobora byose, Mana yo kwiringirwa, Mana ihoraho, Kristo w'i Nazareti, twongeye kuguha ikaze mu mitima yacu, twongeye kuguha karibu, twongeye kukurarika kugira ngo ubane natwe. Uyu munsi utubere umunsi w'umugisha, utubere umunsi w'ibyishimo ku buzima bwacu. Wongere utwibutse iminsi ya kera, wongere utwiyereke, wongere ube mu ruhande rwacu. Ineza y'Imana yongere itubonekeho, kandi kwera kwawe kube ku buzima bwacu. Dusengeye abantu bose badukurikirana kuri iyi channel ya Philadelifia, reka bajye babona ukuboko kwawe, bakure mu bwiza ubajyana mu bundi. Ubiyereke, ubambike ukuri nk'intwaro, ubambike ukuri kubabera intwaro, kubabera urumuri, imbaraga zisumba byose ziboneka ku bantu. Turasengera uyu mwanya rero kugira ngo uheze imbaraga zose zarwanya uyu mwanya, weze ikirere, imbaraga z'abakonikoni batavuga Imana yo bose abarozi, turabirukanira kure. Muri w'Imana batwike, ijambo ry'Imana risoze ikirizanye kugira ngo buri muntu wese akuruhukireho, buri muntu wese abone ukuboko kwawe. Urakoze Kristo w'i Nazareti, turagushimye kugize neza, turagushimye kuri kumwe natwe, turagushimye ko ugambiriye kutugirira neza muri iki gitondo. Izina ryawe rigahabwa icyubahiro. Urakoze ko wumvise, amen. Imana rero ibagirire neza. Nakubwiye ngo ukuri ni intwaro. Dufite abantu baharaniye ukuri kandi bakugeraho. Bene abo bantu b'ukuri ni nabo bantu uzumva bitwa intwari. Ni abantu bagira ukuri, bakavuga ibintu, ikintu avuze kikaba ari icyo. Icyama nawe mu Kristo ugira ukuri mu mutima wawe. Urashaka guhura n'Imana, urashaka ko Imana igukoresha. Ujye ubona abandi Imana ibakoresha, ukumva bavuga ngo jye narose, neretswe, Imana yambwiye, numvise ijwi, ariko ukavuga ngo ariko ibyo bitangira biti. Nta handi bica, nta myitozo yindi, ni ugutunga ukuri mu mutima wawe, ugatunga inzira z'igisiyoni, ugatunga ukuri, ukabana n'Imana ufite ukuri. Mana ishimwe. Reka twifashishe ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Esiteri, ibice byaho ni 6. Reka duhere ku murongo waho wa 10. Ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo umwami amenya yuko Morodekayi ari we wamuburiye. Umwami amenya yuko Morodekayi ari we wamuburiye. Uyu Morodekayi yari umuyuda. Yari umuyuda, aza ari umuyuda ariko aza ajya ku mwami Asuwerusi, aza ari umunyagano,
aza ari impunzi, hanyuma ngo agira amahirwe, kuko burya abantu b'Imana bagendana amahirwe, bagendana umugisha, ahazagera hose umuntu uri mu Imana, umuntu wavuzweho n'Imana. Uzarebe Yosefu, bashatse kumwica bene se, ngo hanyuma banga kumena amaraso, nicyo cyatumye batamwica. Baravuga ngo two kwiyanduza, ngo barabireka. Babiretse ngo cyokora bigira inama yo kumugurisha, ngo bamugurisha ku banyegiputa. Baramugurisha, bajya guhimba yuko yapfuye. Urumva ko nta kuri bari bafite, bavuze ibinyoma. Iyo umuntu adagira ukuri aba agira ikinyoma. Ikinyoma ni murumuna w'ukuri, birakurikirana. Iyo umuntu atagira ukuri aba agira ibinyoma, ariko ibinyoma ni bibi. Ntugatunga ikinyoma uri umukristo, ahubwo ujye utunga ukuri. La tasikarabone. Noneho nari nkubwiye ngo uzarebe Yosefu yatunze ukuri, agendana ukuri muri we. Bashatse kumwica, ntibamwishe, baramugurishije. Ageze kwa Potifari ngo abe umukozi wo mu rugo, ariko agumana ukuri, ntiyiyanduza, aguma afite ukuri muri we. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo amaze gutunga ukuri, aragenda, ukuboko kw'Imana ngo kumubaho, atunga ukuboko kw'Imana. Iyo ufite ukuri, Imana ntikurekura. Iyo utunze ukuri, Abanyarwanda bo nasanze bavuga ngo ukuri guca mu ziko ntigushye. Bazi guciye mu muriro, niko nasanze abatubanjirije bavuga ngo iyo guciye mu ziko ngo ntigushye. Bivuga ngo niyo kwaca mu itanura ntacyo kujya kuba, ariko ibintu byinshi tubicisha mu muriro bikagwamo. Ariko ukuri ko yo guciye mu ziko ntago gushya. Yosefu rero, Bibiliya iravuze, ijya imuvugaho, iravuga ngo ageze kwa Potifari, ukuboko kw'Imana kumubaho. Kumaze kumubaho, ngo Potifari aramukunda, amuha kuyobora iby'inzu ye byose. Kuko uzarebe shobuja nagukunda, hari ibintu byinshi azagenda kurekurira, agenda kugirira icyizere, kubera koko kw'Imana kukuriho, yakubonanye ukuri muri wowe. Burya iyo umuntu afite ukuri, agenda bamukingurira ahantu hose, bamukingurira. Babanza kumukingura umuryango wa saro, hanyuma babona ari umunyakuri, bakamubwira bati naha muri korodoro ujye uhanyura. Babona ari umunyakuri, bati n'icyumba ujye ugikinga. Mbese iyo uri umunyakuri, Imana igenda ikongeza mu byo ukora. Imana igenda ikongeza, igenda iguha andi mahirwe. Nje kukubwira rero ngo utunge ukuri nawe, kube mu mutima wawe, Imana ikuyobore, uyoborwe n'Imana, Imana ishimwe. Hanyuma narimvuze kuri ukuri ni intwaro. Narivuze kuri Morodekayi, ngo umwami amenya yuko Morodekayi ari we wamuburiye, amenya ko ari wamukijije se. Ni inkuru ndende, ariko abakunzi ba Bibiliya barazizi. Dukunda gusoma ijambo ry'Imana, ni byiza cyane. Iyo urivuyemo ugira iyerekwa, iyo urivuyemo Imana iraguhishurira. Iyo uri umunyakuru ugasoma ijambo ry'Imana, Imana iragusura. Hanyuma umurongo wa 10 ngo nuko umwami abwira Hamani ati, nuko umwami abwira Hamani ati, huta wende imyambaro n'ifarashi uko uvuze, ubigenze utyo Morodekayi Morodekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose. Imana tugire neza. Ni ijambo rikomeye umwami avuze. Umwami abwiye Hamani ati, huta ubigenze utyo, mu byo uvuze ntihagire ikintu kibura. Hamani yaravuze iki? Iki ni igihe Hamani yari mukuru ibwami. Yari mukuru ibwami,
umwami yari yaramukujije amuha intebe ngo amugira igisonga cye, niwe wamukurikiraga. Hanyuma ariko ngo Hamani ashaka ko abantu bajya bamwubaha birenze, bakamwubararira kubera icyubahiro umwami yari yaramuhaye Asuwerusi. Ngo ashaka ko bamwubararira, ashaka ko bamucira bugufi cyane bigaragara, ngo ndetse atanga n'itegeko ati nimumbona mujye mupfukama, mwubarare mupfukame hasi munsuhuze mupfukamye, cyangwa se mumbone munsuhuze mupfukamye. Icyo gihe rero na Moridekayi yari akirimo, ariko we ngo yari umuyuda wubaha Imana, yari umuyuda utunze ukuri, yari umuyuda utunze ukuri. Hanyuma ngo we yanga gukora ibyo, aranga rwose, aravuga atoya, ndumva iryo tegeko nge ntarishobora. Kubera iki utabishobora abandi babishoboye? Ati jewe namenyereye gupfukamira Imana, niyo namenyereye, ntabwo njya mfukamira umuntu. Buriya umuntu uri mu Imana, umuntu ufite ukuri muri we, hari ibintu atajya akora ngo nuko abandi babikoze. Turi n'abandi bose bafite ukuntu bakora, wagize amahirwe ubona aka kazi, aha niho abandi bakirira, niho abandi babonera amafaranga. Ariko we nukabikore, nugakora ibyo abandi bakora, ujye ukora iby'Imana ishaka ko ukora. Imana itugirire neza. Hanyuma ngo Moridekayi agambanirwa na Hamani, ashaka kugira ngo bamwice. Ariko baravuga ati kwica Moridekayi wenyine ntacyo bizamara, ngo asaba abayuda bose kugira ngo bicwe, kubera agasuzuguro, kubera ko Moridekayi atamwubarariye. Ariko nje kukubwira ngo ukuri ni intwaro ikomeye, ni intwaro ikiza, ni intwaro irimbura. Wowe nusenga Imana ufite ukuri, nusenga Imana uri mu kuri, nusenga Imana wumva uhagaze neza, Imana izumva amasengesho yawe, Imana ikugirire neza, Imana igushyigikire. Uyu Moridekayi rero ngo yanga gupfukama, yanga kubarara. Bati Moridekayi nutubarara Hamani arakugambanira kwice. Niwe mukuru muri twe twese, niwe ukurikira umwami Asuwerusi, niwe ufite uburenganzira, umwanzuro yafata, icyo yasaba umwami ntiyakimwima. Ariko ngo Moridekayi ahagara mukuru, aravuga ati jye narahiye yuko nta muntu nzubararira Imana yonyine. Ubu nawe ujye ugira ukuntu ufata Imana uyisimbuza ibindi bintu byose, ujye ugira ukuntu ufata Imana by'umwihariko birenze ibyo abandi bakora. Wenda abandi bayisenga bahagaze, wowe ushaka kandi kantu ukora k'umwihariko ku buryo kazanezeza umutima w'Imana. Ushaka kantu, ushaka uburyo bw'umwihariko wanezeza Imana, ushaka ubundi buryo wabana n'Imana, Imana ikureberamo ivuge iti ariko uyu nguyu wandeba runaka we, oya wowe igira ukuntu ikuzi, igira ukuntu kuzi. Imana yari izi Moridekayi nk'umuntu w'ukuri, umuntu yubaha, umuntu yisenga, umuntu wayimenya ariko ufite ukuri mu mutima. Nawe ujye ushaka ukundi kuntu wabana n'Imana, nunagera mu kibazo izaba ingingo yo kukurengera. Byibura abantu baba bakuzi n'Imana ihamye ibyo bakuziho. Nta kuntu waba mu mudugudu cyangwa ngo ube muri quartier abantu bavuga bati urase arasenga, urase yubaha Imana, ura nta kuri kwe, ngo hanyuma ugira ngo ijuru ryo rizabyemera. Abantu bose batuye mu mudugudu niba ari 300 nabangahe simbizi, wowe uvuge ngo niba batemera batakwemera Imana yizakwemera. Mu rusengero niba batakwemera bavuga ati reka uriya tumuhaye amafaranga ntiyayagarura, tumutumye siko yayabigura. Rero igihe cyose abantu bazakugiraho ikibazo n'Imana izabigufiteho ikibazo. Ahubwo ushaka ukuri kuko kurakiza. Imana itugirire neza. Hanyuma ngo Moridekayi aragambanirwa, yagombaga kwicwa. Ariko iryo joro Moridekayi yagombaga kwicwamo habaye ikintu gikomeye. Cyangwa se igihe Moridekayi yari kugenda Hamani yari gusaba uburenganzira bwo gukora icyo gikorwa,
cyangwa se umunsi Hamani yari kujya imbere y'umwami akagira ijambo avuga, agasaba agahanga ka Moridekayi. Imana yari itanguranijwe, Imana izitanguranwa, bya bintu bitarakugeraho, Imana izitanguranwa, makuba atarakugeraho, akaga katarakugeraho, Imana izatanguranwa mu byawe bitarazamba, bitaragera kure, Imana izatanguranwa. Ngo Imana yari itanguranijwe, ibuza umwami bitotsi atarahura na Hamani. Hanyuma ngo imubuza ibitotsi, umwanzuro utarafatwa, Moridekayi ataramanikwa, atarashyirwa ku giti. Imana iritanguranwa, ibuza umwami bitotsi. Ndabizi ko niba ugira ukuri mu mutima, Imana izitanguranwa. Utarashomera, utarazahara, Imana izitanguranwa. Utarajya kwiseta ngo bakubage, Imana izatanguranwa. Latasika la bonne foya, Imana izatanguranwa. Utaragera kure ngo bagufateho ijambo, Imana izatanguranwa. Bitarakurambira, Imana izatanguranwa. Lotesika la bonne, Imana ngo yaratanguranijwe, iratanguranwa, iragenda ibuza umwami bitotsi. Hamani yaragiye kujyayo, ariko ngo iryo joro umwami arara adasinziriye, yaratanguranijwe. Ndibutse umunsi umwe Abisirayeli bageze imbere y'inyanja, habaye ikintu gikomeye, ngo babuze ukuntu bambuka, babura ukuntu bambuka, ngo batangira gusubiranamo, babwira Mose ngo mbese nta mva zari muri Egiputa, yutwihorera, yutureka tukagwayo. Hanyuma rero ngo Mose ngo arareba, baramubwira turareba iki? Reba inyanja, nta musare, nta bwato, reba imisozi iratugose, reba nta nzira, ngo kandi reba Farawo aradutuze. Ngo Abisirayeli batangira gutaka, ngo na Mose nawe arataka. Ariko ikintu gikomeye, ngo Imana irababwira ngo nibakomeze bagende, ngo bivugana na Mose. Burya hari abantu Imana ijya nabo. Abo bantu bavugana n'Imana jya bagiraho ubushuti, jya bashakaho umubano, ntukabajye kure. Hari abantu Imana ijya ivugisha, jya bagira inshuti zawe. Hanyuma ngo Imana ivugana nawe, iramubwira ngo Mose, niki gitumye mutaka? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Ngo noneho ngo Farawo batuze, ngo Imana ica inziga z'amagare, ngo bigatuma zigenda zikururuka, ngo biruhanyije, ngo bakazijyana biruhanije, kubera ko Imana yaziciye inziga. Yari itanguranijwe, ifata inziga z'amagare izicamo, irazica, ngo bakanyonga bikanga. Imana yari itanguranijwe icyo gihe, ngo bituma kururuka. Hari ibintu Imana izaca inziga bigakururuka, bigatinda kukugeraho, kugeza igihe uzagera kuri bwa butabazi, kugeza igihe uzagera ku isaha y'Imana. Imana izitanguranwa, kuko yari itanguranijwe igihe cya Moridekayi, ibuza umwami bitotsi. Hamani yari bujya gusaba agahanga ke, arangije ngo imubuza ibitotsi. Ngo aravuga ati ni ibiki bibaye? Ngo ayoberwe ikintu kibaye, cyari igihe gikomeye. Imana izihagurukira nugira ukuri. Moridekayi yaravuze ati giye rwose mu by'ukuri ntago nakubaha, ntago napfukamira umuntu, ntago nakupfukamira umuntu, nzapfukamira Imana. Mu mutima wanjye harimo ukuri, nta mutima ushinja urubanza. Nzamwubaha ariko ntago nzapfukama, mavi yanjye nyapfukamira Imana. Ese wowe hari umwanzuro wafashe kuva ugeze mu gakiza? Imana yirwe guha amasezerano, uranayishyuza, kandi wowe ntibanakwishyuza, wowe waheraniye. Ariko wowe wirwa wishyuza Imana. Akoze hari umwanzuro ugira, hari ibintu wikomeje, hari ukuri ugira. Hari ukuri ugira ngo byibura tuvuge tuti nubwo yirwa yishyuza Imana, ubyo bibura ni n'umunyakuri, turanamuzi no mu buyobozi bamutora, no mu mudugudu bashatse inyangamugayo bamusangamo. Ariko uyu munsi ufata umwanzuro wo kugira inzira z'igisiyoni, ugira ukuri mu mutima wawe, ugira ukuri rwose, ugira ukuri, uharanira ukuri,
ukuri kurarinda, kuri n'intwaro, kugira ukuri, kuri n'umwuga mwiza ukomeze. Rero ngo icyo gihe Imana iritanguranwe buri bitotsi, ngo ariko nguza kureba nako Asuwerusi abura ibitotsi, yego abura ibitotsi, amaze kubura ibitotsi ngo areba mu gitabo ngo cy'ubucurabwenge, hanyuma ngo arasanga harimo umugabo witwa Morodekayi ngo wakoze ibyiza, waburiye umwami, aramubwira ati mwami, ngewe aho mba hariya ku irembo namenya amakuru, hari amakuru mfite, namenye ko hari abantu babiri bashaka kukugambanira kugira ngo bagukubite kudeta. Hanyuma ngo bigenzuwe basanga nibyo, ngo uwo mugambi bawuburizamo. Hanyuma bamaze kuwuburizamo ngo hanyuma ngo iyo mirimo myiza irandikwa. Burya n'ukuri Imana yigeze kubwira Kayini igihe Imana amubazaga ngo mwene nyoko ari hehe Abeli, baramubwira ngo ajye se ndi umurinzi we. Ati se kubabaye babajwe n'iki? Naho ubwo ngo Kayini yari ababajwe n'uko ituro rya Abeli ryazamutse rikajya imbere y'Imana, ngo ariko irye ntiryazamuka kuko yatanze ituro rituzuye. Yatanze ituro rituzuye ritari ryiza, yatanze indekareke, byasigaye byasagutse injonjori se. Hanyuma ngo ariko ituro rya Abeli ryageze imbere y'Imana, ngo mwene nyina arababara cyangwa se mwene se arababara. Ngo hanyuma ababaye ngo aramugambanira, aramwica, amena amaraso, yica mwene nyina. Imana iba yabibonye, iramuhamagara amubaza ngo Kayini we, mwene so Abeli ari he? Ngo asubiza Imana ngo ajye se ndi umurinzi we. Imana amubwira ngo Kayini, wabajwe n'iki? Nukora ibyiza ntuzemerwa. Ndakubwiza ukuri, nukora ibyiza uzemerwa. Imana ntirobanura ku butoni, iyo uri umunyakuri Imana iragushyigikira. Imana ntirobanura ku butoni, iyo uri umunyakuri Imana irakurinda. Imana iguhagararaho. Imana iritanguranwa mu byawe. Iyo bigiye kuzamba iritanguranwa, iyo bagiye kukugambanira iritanguranwa, iyo bagiye kuguhirika mu kazi iritanguranwa, iyo bagiye kukuvuga ibitari by'iritanguranwa. Ibintu byose Imana iritanguranwa iyo uri umunyakuri. Icyo gihe rero yaritanguranwe ngo ibuze umwami ibitotsi Asuwerusi, ngo arebye muri cya gitabo asanga imirimo myiza Morodekayi yakoze. Ngo ababwaza ko hari ikintu yigeze bamumarira, batereka reka n'ubundi aracyana ari hariya ku irembo araririye. Hanyuma rero ngo umwami aravuga ati uko biri kose uyu muntu ngomba kumugirira neza. Ngo bucyafashe umwanzuro, kandi umunsi yafashe umwanzuro niwo munsi Hamani yari nawe yari yafashe undi wo kumugirira nabi. Ariko Imana yari yitanguranijwe. Ngo umwami yumva umuntu uri kugenda hanze, ngo agiye kumva aravuga ngo uwo muntu mbese uri hanze ninde? Mu gitondo yararanye gahunda, ngo aravuga ati ni Hamani, ati mumuhamagarire. Yari inshuti ye, yari umujyanama we, niwe wamukurikiraga mu buyobozi. Ngo aramubaza ngo Hamani we, uwo mwami akunza kubaha ni gute bamugenza, bamukorera iki? Hamani kubera ko atubahaga Imana, kubera ko nta mutima w'ukuri yagiraga, kubera ko nta mwuka wera ari umurimo, yumvaga nta wundi umwami akunda akubaha, ntawe, yumvaga ari we. Hari abantu bumva ari jyewe, nijye wabona ibi, nijye wakunguka, nijye wagira atya, nijye oya, ntukamere uryo. Ujye ugira umutima Imana yishimira. Ngo hanyuma Hamani nibwo yamubwiye rino jambo, aramubwira ngo nuko umwami abwira Hamani ati huta wende imyambaro n'ifarashi, uko uvuze ubigenze utyo. Morodekayi w'Umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose.
ntihagire ikintu kibura mu bintu uvuze byose aba ari kubigenza. Yaravuze iki rero? Yaravuze ati umuntu umwami akunda kubaha bamwambika imyambaro ye n'ifarashi ye, hanyuma bakamutira kuri iyo farashi, bakareba umuntu urusha abandi icyubahiro, akaba ari umutembereza mu murwa, akagenda avuga ngo dore umwami akunza kubaha, dore uko bamugenza. Ngo huta, niko birivuze, utagize na kimwe ukuraho, ubyambike Moridekayi w'Umuyuda, aba ari kubigenza. Nta wundi mwami, nta wundi muntu w'umunyacyubahiro uturuta abandi uretse wowe, aba ari wo mutambagiza uwo murwa. Yo la shikala bone foya. Imana yacu, ukuri kuzagukiza, ukuri kuzagutambutsa, ukuri kuzakurengera, ukuri kuzaguhesha umugisha, ukuri kuzakwinjiza mu mahoro yawe, ukuri kuzakwinjiza mu isezerano ryawe. Reka dusoreze kuri iri jambo riri mu gitabo cyo kubara. Turamukubara ego kubara ibice byaho 27. Imana itugirire neza, tugire ukuri mu mitima yacu. Ibice 27 umurongo waho wa 6 ni umurongo umwe wonyine. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka abwira Mose ati abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume bayenda, uzatume baragwa gakondo yabo, uzatume baragwa gakondo ya se, uzatume baragwa gakondo ya se. Ngo Uwiteka abwiye Mose ati aba bakobwa baburanye iby'ukuri, nta mahuga arimo. Umuntu akaba azi ko afite urubanza, akajya gushaka n'umwavoka, kandi abizi neza ko ari amahugu, nta mugisha uzabona. Agafata abanyamasengesho akabashyira ahantu ati nimusenge, bakirirwa imbere y'Imana. Ndakubwiza ukuri, ayo masengesho ntiyagera imbere y'Imana. Niyo mwafata inzembe mukikata. Iki ni igihe aba bakobwa ba Selofehadi bari babambuye umutungo wa se. Baravuga bati no, nta Mwisirayeli kazi uzungura. None niba uyu mugabo apfuye atarabyaye abahungu, tugomba kugabana ibyabo. Ngo batangira kubyandika babigabagabana. Abakobwa birababaza, bavuga bati ko data agira ukuri mu Bisirayeli, ko data atari umuriganya, atabeshyaga, ko nta muntu yigeze ahemukira, kubera iki batwara ibintu byacu bakabigabana? Urumva, ukuri ni ingingo irengera, kuri ni ingingo irengera rwose. Niba ushaka kugarurirwa ibyawe, niba ushaka kukurwa mu kibazo, jya ugira ukuri mu mutima wawe, Imana izagushyigikira. Hanyuma ngo abakobwa baravuga bati kubera iki data yapfa, yamara gupfa, hanyuma tukarengana, tukamburwa amazu, tukamburwa imitungo ya data, kubera ko atabyaye abakobwa gusa, ibyo bari byo tuzira. Hanyuma rero ngo abakobwa ngo bigira inama yo gushaka umuyobozi. Niba yari gitifu, niba yari umuyobozi wuhe gusa, cyonzi cyo ngo yari Mose, kandi niwe wayoboraga Abisirayeli, yari nka pasiteri. Ngo bajya kumureba, baravuga bati turashaka kuturenganura. Data mwarabanye yitwa Selofehadi, ntabwo yigeze aguhemukira mu murimo w'Imana. Mu rugendo mwagendanye nta mugayo wari wigeze umubaho. None kubera iki batwambura ibyacu? Kuko atabyaye abakobwa, abahungu. Ngo hanyuma ngo ayo magambo agera ku mutima w'Imana. Ngo Imana ibimenye iramubwira ngo baburanye iby'ukuri, ntimuzabure kutabaha gakondo ya se.
yo icyama nawe ukaba usenga amasengesho arimo ukuri. Mana mpuriya mugabo kandi urabizi ko atari uwawe, afite umugore n'abana. Mana ngirira gutya iki ngiki, urabizi neza ko ibyo bintu ari amahugu, urabizi neza ko ibyo uvuga ku mutima wawe urabizi neza. Ibyo bintu ntabwo ari byo, ibyo bintu ntabwo ari byo. Ukuri kurakiza. Mu Bisirayeli nta mukobwa wazunguraga, mu Bisirayeli nta mukobwa wahabwaga umunani w'iwabo, ariko Imana yavuga ngo guhera none mubwira Abisirayeli niba umugabo napfa mujye muha abakobwa be ibyo yasize. Yari ingingo ikomeye kubera ko Imana ifashe umwanzuro, nuko uyu mugabo yari afite ukuri mu mutima we, nuko ibyo baburanaga byari ukuri. Uyu munsi usengesha abantu ariko ubizi neza ko uri kubeshya. Uyu munsi uri mu cyifuzo ugafata iminsi ukarana ijuru 21 3 jours kandi urabizi neza ko ari ibinyoma. Rero Dawidi yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo amahirwe abwira Abisirayeli ati hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi niyicarane n'abakobanyi, ati icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Tugira ukuri mu mutima wawe, tugira inzira z'igisiyoni. La tosika la bonne foya, lonesika bonne fo. Aba bakobwa baburanye by'ukuri, ntimuzabure kutabaha gakondo ya se, kandi mubwira Abisirayeli bibabera ihame. Igihe cyose Umwisirayeli napfa atarabyaye umuhungu, mujye mureka umukobwa bazungure. Byari ijambo rikomeye. Ukuri kuzana ibintu bishyitse, ukuri kuzana ibintu by'agaciro, ukuri Imana iguhagararaho kakurengera. Uribuka Ezekiya, Bibiliya ivuga ngo yararwaye, ngo yenda gupfa, amara igihe ku gisasiro, indwara yaramuzengereje, indwara imurembeje aryamye, baramuteye kinini, baramuhaye imiti yose, baramuteye za serumu, biranga. Ezekiya araremba, Bibiliya ivuga ko yarembye, ngo Imana imutumaho Yesaya, iramubwira ngo genda umubwire ategura iby'urugo rwe atazakirira ndwara. Ariko Imana ishimwe, ngo Yesaya aragenda asohoza amagambo Imana yavuze, ni Imana yari yabyivugiye, ariko kubera ukuri kwaramukijije. Ngo Ezekiya ngo yerekere ivure, aravuga ati Imana nukuvuze wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri n'umutima utunganye, ntararwara ngo njye mu buriri, nkiri umuyobozi nyobora ubwoko bwawe, nyifite inshingano nkora, nakoreshaga gukuri. Ya la shika la bonne fo. Ezekiya ahavuza amagambo akomeye, hariho ati Imana nibyo unyituye, kubera iki indwara ntayikira. Wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye. Ko maze Imana bikora ku mutima, buriya hari amagambo azakora ku mutima w'Imana, hari amagambo azakora ku mutima w'Imana, hari ibintu uzereka Imana ikisubiraho, Imana igafata undi mwanzuro. Iyo umuntu agira ukuri aba ari inkoramutima y'Imana, aba ari inshuti yayo. Wibuke ko najyaga ngendera imbere y'Imana n'umutima utunganye. Ngo Imana iramubwira ngo subirayo, umubwire ngo Ezekiya, ku minsi yo kubaho kwawe nongereho iminsi 15, imyaka 15. Ngo nuko Yesaya aragenda, aramubwira ati genda, hanyuma ngo azana muti ngo ashyira ku kirashi, hayakora ibintu byose, imirimo iratangira, muvuma ziratangira. Iri umunyakuri Imana ikugarukaho, igatanguranwa, ikagukuraho hano, ikaguhungisha, ikaguha ibyo kurya, ikagukura mu nzara. Imana rero ikugirire neza. Nagira ngo ngusengere uyu munsi ufate umwanzuro uvuga ngo nanjye ngiye kugira ukuri mu mutima wanjye. Ntukirirwa ucungana n'umwuka w'Imana ko bakurondora, ko bavuga ngo wakoze ibi. Erega ijuru naryo rifite polisi. Umwuka w'Imana hari igihe akora operasiyo rwose. Ijuru naryo rifite polisi, hari igihe rwose akureba akaguta hanze, umwuka w'Imana akaguta hanze akavuga ati uri umujura, uri umusambanyi.
uri umuntu mubi, ntabwo ukizwa, uraroga, uriba, uragambana, urabeshya, Imana ikaguta hanze. Rero ntugategereze ibyo ngibyo, reka gusengera Imana, Imana iguhe kugira ukuri mu mutima wawe. Naho iby'urwaye n'ibindi byose n'ibibazo, Imana yirambuye ikiganza rwose yabikora. Kandi Imana aje kukubwira ngo izatanguranwa, mwanza atarakugeraho, zatanguranwa utararwara ngo urembe, zatanguranwa utaragera mu kibazo, izatanguranwa ihagere mbere. Imana izahagera mbere. Yo la sika la bonefo, Mana yacu, Mana ya Isaka na Yakobo, Mana ya Aburahamu, Mana twizeye, Mana ifite imbaraga, Mana yanesheje, uri Imana Data, ndagushima kubw'ijambo ryawe. Kingurira uyu muntu agira ukuri, uyu mugabo nagira ukuri, uyu mugore nagira ukuri, uyu musore, uyu mukobwa, baha ukuri Imana, ukuri kurakiza, kuri ni intwaro, kuri ni bombe, kuri ni mara suta seke la bonne, kurakiza. Dawidi yarabivuze ngo hahirwa umuntu utagendera mu migambi y'ababi, ntiyicarane n'abakobanyi, ngo ahubwo akibwira amategeko y'Imana, ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Naramuka acuruje bizacamo, naramuka agiye mu murimo w'Imana bizakunda, ibyo azakora byose nashaka azabyara, ngo ni umunyamahirwe, ni no nahinga zeza, icyubahiro kibi cyawe. Hesha umugisha ubwoko bwawe, baha imbaraga bagira ukuri mu bigeragezo, mu bibazo banyuramo, uhagarare nabo Kristo, buri muntu wese umugarukeho. Urakoze, cyubahiro kibi cyawe, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana ibahe kugira ukuri. Ni Gatera Jose rero nk'uko bisanzwe, reka mbahe telefone kugira ngo tuze kubafasha. Ni 0788 50 98 944, 0788 50 944, na 0722 74 34 93 1. Imana y'amahoro ibagirire neza.